Turaza kureba, nta kibazo. Akoze cyane, bro. Njyewe telefone ya mbere haza kuba hariho umuhungu. Iyo haza kuba hari umuhungu, ntabwo yahita mvuga ko ibyo natekereje n'ibyo natekereje mu myaka yose 20 tumaze tuziranye, naba naswase. Mbese yandi uvuga ngo waba wayiteye mu bafana. Telefone ya mbere kwa James hakaba hari umujama, ntabwo byavamo, ndakora. Hello? Mwiriwe. Komera cyane. Ni umufana wawe wabereye. Muherereye? Mu Kinigi. Urakoze cyane. Mu Kinigi mumeze mute? Iyo ndirimbo dushaka kugira uyituririmbire wenyine cyane urati. Turaza kureba nibishoboka, yego. Okay, nibura urwo ni urukundo rw'abafana, ariko kandi n'ubundi baracyahari, ni benshi cyane. Ubwo wenda na rimwe naho ngaho, nihe mu ndirimbo zawe z'ibihe byose, nihe ndirimbo ufata nk'aho indirimbo y'ibihe byose? Zo ni nyinshi. Nkora urutonde ukoresha, nta kibazo. Iyi ngiyi déjà ushyizemo birandenga, hari ndagutegereje, hari kanyobwe, hari yantumye, hari narashize, ni nyinshi, zanagukunda, ni nyinshi. Ni indirimbo zagiye zigira impact nini muri carrière yanjye, ariko no mu buryo bw'igihugu cyose muri rusange. So ni nyinshi rero navuga. Baba ari abanyamakuru, baba ari abandi basesenguza umuziki n'abandi bantu bazi iby'umuziki, baravuga ngo King James ntabwo ajya arangira. Ibanga ukoresha ni irihe rituma uhora kuri top muri iyo myaka 20? Ntabwo ibanga ndizi. Icyo nahamya ntashidikanyaho ni uko nyine umuntu aguma ashaka uburyo yakora ibintu yitondeye, kandi akagerageza kureba uburyo yahaza ibyifuzo by'abakunzi be. Ugakora nyine aricyo kintu utargetinga, Abanyarwanda bakunda iki, akaba aricyo ubaha. So navuga ngo rero ngerageza kugendera muri uwo murongo, ariko nta rindi banga ridasanzwe. Ubwo ni impano nyine umuntu aba afite, bigakunda gutyo. Iyi myaka yose, inkubiri yo kujya hanze, kujya gushaka collabo z'abanyamahanga, James ntabwo yazibayemo, kubera iki? Njyewe ku ruhande rwanjye, ariko ku ruhande rwanjye ntabwo nigeze ntabwo no kuwutangira umuziki, ntabwo nigeze numva cyane aribyo bintu imbere. Namye numva imbere nkize ari hano mu Rwanda. Kandi nanareba n'uburyo ku izo collabo zindi bigenda kugira ngo uyibone, ariko icyo zimara nyuma nkabona nacyo ntabwo mpita nkibona neza. So navuga ko biri mu bintu byagiye bituma atari ibintu nyine binshishikaza. Kuko ngukunda, kandi nkunda ukuri. Ni inkuru y'impamo, nagize umugisha wo gutombora umwiza nkawe. Ndimo ndagana ku musozo. Hanyuma udukurikiye muri kano kanya wifuza ko King James yaguha itike yo ku munsi wa kabiri, yo ku munsi wa mbere ubyihorere pa. Ku munsi wa mbere ubyihorere rwose. Ubu nanjye ndi kwibaza uko bizagenda, niba nzitwaza agasonga bugari ngo haruze none ubwo. 84477 niba wifuza tike ya King James. Hello? Ende? Uri mu Gakenke, urashaka tike yo kuzajya i Kigali muri BK Arena ku gitaramo cya kabiri cya King James? Wara urira igiti pe, tukumve neza. Niko mbabwira. Ndamukunda cyane umusore udufite ku matama. Umusore udufosete, ariko my G, ugura ya fosete kundi mujama gute koko bro? Ko ibyo bintu atari byiza, nibwo twabonye fosete. Kiramubereye cyane. Ndamukunda cyane. None urumva ushaka kumwirebere imbona nkubone muri BK Arena? Ari birakoze, ni uko umuntu aba ari kure, kuko nta matike umuntu yagiye pe. Ah, ubwo rero tike kuyiguha. Reka tugane n'abari hano hafi, nibura bo bazamanuka. Nanjye nasimbukaga. Nguhaye umwanya we nani muvugane, twumve niba iby'itike bivamo. Bite bite? Isawa rwose. Umeze neza? Meze neza. So, twifuza guha abantu n'ubundi amatike bakeya. Ushobora kuba umwe muri abo rero, niba wumva koko wazaboneka ukaza, ko turifuza ko mwazaza tugataramana. Naboneka. Okay. Ubwo habigenda gutangira urafata nimero. Oya, yamaze kuba tayari se? Ubwo tayari? Ari tayari. James, biriya bintu by'urukundo rumeze gutyo nawe rero ntabwo biba byoroshye, ntabwo ari sawa cyane. 078, umusaza. 079. Aya, oya se, 079. 64. 64. 24. 24. 317. 317. Usibye abatubuzi bandi baguhamagara, ni igihe nyine wemerewe kukwihamagarira. Yego. Urakoze cyane. Nawe urakoze. Sawa sawa, okay. Uwa mbere habe n'iki, habe n'ikibazo, habe n'iki. Just bikaze cyane, nta bintu byinshi. 84477. Undi nawe arahari se? Halo? Beni. Karame. Komera. Komera cyane. Mu Gakenke turahaba. Ese abantu bose mu Gakenke mwe mushaka amatike? Irankunda, umurenge ni uwa Muza, akagari ni Kabateri. Aho ni hafi ya Kigali. Kubera King James. Namuhaye yambo cyane. Turamwemera cyane. Nshaka kuzajya muri Arena. Ni karibu cyane muri Arena. Uratubwira uko tuzaguha tike yawe, then arakomeza abikoreho. Nawe se? Ndakeneye. Nawe urashaka tike? Cyane. Okay, 078. 56. 07856. 03. 03. 62. 62. 3. 3. Inimero ihagirwa na 50. Undi waguhamagara ntuzamwitabe n'umutubuzi. Sawa sawa. Turimo turagana ku musozo. James, ni ubuhe butumwa bw'umwihariko ndetse n'ishimwe ufite muri iyi myaka 20? N'iki wirata? Reka tubivuge gutyo mu Kinyarwanda, nubwo akenshi bidasona neza, ariko n'iki wishimira wagezeho? Ikintu nagezeho cya mbere ni abantu. Ngiye nicyo kintu numva kinini nagezeho muri carrière yanjye. Kugira abantu bagukunda mu bice byose bitandukanye by'igihugu, nicyo kintu nakwirata cyangwa nakwishimira kuba naragezeho. So yeah, numva ari ibyo. Inzozi zitaraba impamo kuri James ni izihe? Sha, kugeza ubu navuga ko ibyinshi igihe cyabyo kiracyahari cyo kubikora. Ntabwo rero ndagera igihe cyo kumva inzozi zarangiye. Yeah. Uracyarota? Ndacyarota. Iza vuba uheruka kurota uvuga ati ndashaka? Y'ibi birimo n'iki gitaramo cyo kuba twakora igitaramo cyiza, kandi kugeza ubu biragaragara ko kizaba kandi kizagenda neza. So navuga ngo rero nabyo ni bimwe mu byo umuntu aba arota gukora, akora igitaramo cyiza, wizihiza imyaka nk'iyi. Ntabwo nari mbizi ko nzageza imyaka 20 nkiririmba. So kuba rero bigezweho nabyo ni ikintu cyiza cyane. Abandi bati ni uwacu, turamukunda, ni Musanze inshuro ebyiri. Hanyuma se ino nshuro ho bagutegereze ryari? Iyi nshuro ikintu cya mbere cyanzanye ni ukubabwira mbere na mbere baze tujye muri Arena, tubanze turirimbireyo, kuko ndabizi hari abantu benshi. Ubu twatekereje gukora kino kintu kuko hari abantu benshi batari bazi uburyo ibyo bintu bigenda, ariko noneho ugasanga ni n'abantu yenda bataragera no muri Arena i Kigali, ari nacyo mu byanzanye no kubwira abantu. Hari abantu benshi bashobora kuba batazi kuzigura kuri internet, ariko akaba afite umuntu ku ruhande rwe uzi gukoresha, uzi ufite smartphone, akaba yamugurira tike aza muri Arena. So navuga ngo ubu icyo cyanzanye cyo kubabwira bazaze guhurira none i Kigali, ntitubikorere hano gusa. Ariko of course, uko byagenda kose, Musanze natwe tuzagira igihe cyacu cyo kwizihiza iyo myaka 20. Uhuye n'umunyamahanga cyangwa se undi muntu utazi King James nk'umuhanzi, ukamubwira ko uri umuhanzi, nihe ndirimbo wumva wahita umubwira kugira ngo ahite akumva kurushaho? Ubwihitamo nayo dusigamo. Usibye ko njye ntabivuga, ntabwo namwibwira mu indirimbo, ariko yeah, ni nyinshi, iyo uri bubone ni iyi ngiyi, yeah. Mbashimire cyane mwese twabonye, by'umwihariko King James, wakoze cyane kwitabira ubutumwa bwacu. Murakoze cyane. Hanyuma akabazo k'amatsiko, abari nk'abajama mwakoranye hano hafi muri karitsiye nawe mwiganye, ushobora gusoza kuri isaha intashyo ndetse n'umuziki, indirimbo yenda yibatura, ariko intashyo ni izawe. Hari ubwo twigeze guhura, yitwa Evariste, twiganye Rwaza. So aho ari ndamusuhuje. Okay. Yaratuye hehe? Aha twahuye hano mu mujyi yashize nk'imyaka 2, ariko ntabwo nzi niba yatuye hano hafi. Twahuye twirukanka twese. Baririmba ndirimbo rero mu buryo bwa live. Siburate nkubonye, ndagukumbuye, ibanga ukungwema, ndagutegereje cyane, ndabategereje cyane. Hanyuma mbashimwe mwese twa turi kumwe muri kano kanya, mwakoze cyane. Ibirenze kuri ibyo, reka ibyo King James abifuriza nawe ibyo ari gutegura bizamubereye umugisha mu byiza. James, wakoze. Mwakoze cyane.